mu buzima tubamo habaho kubabazanya, ariko icya mbere burya ni imbabazi. This is a story, a sad story. Lil G, Mani Martin, David Denko, abandi dukurikire. Ndibuka umunsi wa mbere njye nawe duhura, twaribata icyo gihe waruje kunsura. Wari ukeye kuva hasi mpaka ku isura, mu by'ukuri njyewe ntabwo numvaga ko nza kubura. Twafashe inzira tujyana ruguru imuhira, wari muto kubabara kuri bo wari kizira. Twarasekaga n'ahandi bishya bishyira, nkwa ku rukundo kubw'amahirwe birampira. Sinumvaga mu buzima ko nakubabaza, kuko nari mfite ubwoba ko nagutakaza. Gusa amatage ntawe uyakurura araza, ubu inshuti n'abavandimwe nibo bakumbaza. Ingaruka zo kukubura ubu nizo zimpana, ndicara nkibuka kera kuva mu bwana, ubwo twatekerezaga ko nta gutana. Ndasaba imbabazi kuri wowe no ku Mana. Ni kuki wibagiwe isezerano vuba, ukansigira irungu n'amajune? Ndemera ko nafuditse, ndanagusaba imbabazi. Niwicara ugakumbura uzampa imbabazi. Narindi mu mahanga, nibwo bakwegereye bashaka kunyanga. Bakubwiye byinshi bivanzemo amanyanga, ubura icyo gukora bibanza kugucanga. Ntibyatinze ngaruka i Rwanda nsanga warivumbuye, uko nagusize reka nasanze warashavuye. Nakubwije ukuri kuri mu byari bingaruye, ko ntari nshoboye gutura aho utarutuye. Waranyumvise umutima urongera urawubura, nanjye numvaga nta wundi wagusimbura. Gusa uko nyuma naje kongera kukubura, ubu ni ikibazo nibaze igisubizo nkakibura. Ingaruka zo kukubura ubu nizo zimpana, ndicara nkibuka kera kuva mu bwana, ubwo twatekerezaga ko nta gutana. Ndasaba imbabazi kuri wowe no ku Mana. Ni kuki wibagiwe isezerano vuba, ukansigira irungu n'amajune? Ndemera ko nafuditse, ndanagusaba imbabazi. Niwicara ugakumbura uzampa imbabazi. Wajyaga ku ishuri ukabanza kuza kunsezera, nkababara urenga nk'izuba nkagupepera. Nubwo amabwira atari igeza korohera, njyewe nabonaga kunyanga bitagushobokera. Twakundanye urukundo rwose rusumba izindi, numvaga twembi twazibanira nta kindi. Naje gukora ikosa rimwe ritagira irindi, ubu niryo ritumye ndi mu icuraburindi. None ubu ryasezerano nibyo ndara nibuka, ndara nicaye amarira ariyo amanuka. Nibuka bya bihe byiza bitazagaruka, mbabarira ririya kosa kwari uguhubuka. Ingaruka zo kukubura ubu nizo zimpana, ndicara nkibuka kera kuva mu bwana, ubwo twatekerezaga ko nta gutana. Ndasaba imbabazi kuri wowe no ku Mana. Ni kuki wibagiwe isezerano vuba, ukansigira irungu n'amajune? Ndemera ko nafuditse, ndanagusaba imbabazi. Niwicara ugakumbura uzampa imbabazi. Uhamo twakundaga kwicarira ari waciye ugenda urenga, nta nirwa nicaranye irungu ntegereje ko nazongera kuba umutunguka. Burya guhora biroroha, ariko gutandukana bigakomera. Ambereye intwari nubwo nyuma waje guhinduka. Watewe n'iki guhinduka? Nibagije ko ari njye wari uzi imico yawe kuva kera, nkamenya ikigushimisha n'icyo wanga, ariko uranga uragenda uransiga. Igihe uzaba ukimara gushaka umugabo, ugenda wino imico ye, ugenda ubona ibyo najya nkubwira kera tukiri kumwe, nibwo uzibuka ko Lil G yagukundaga.